tuzamura impano mu rubyiruko. Just resistance, dufasha abatishoboye abagowe. Just resistance, n'abafite ibibazo bitandukanye. Just resistance, just rero twongeye kubiyegereza kuri Just Three Sisters, aho twasuye umuntu wabashije gushika n'umupapa n'umugore we ndetse n'umwana. Bashitse ijoro ryakeye, tubasha kubashikaho umunsi ukurikiyeho. Ni mu gace ka nako kitengera aho twabasuriye. Rero turagira ngo batubwire mpuriyaha yuko y'intambara basize ruguru uko byagenze kugira ngo babashe kugera hano. Rero turabaha umwanya bivuge, nibarangiza babashe kutubwira amakuru yose y'ukuntu intambara zagenze. Sawa, ni karibu. Amazina yaje banyita Kimararungu Chance, kawa Musama muzee bakamwita Mihigo kwa Marebo. Twari dutuye mu Kagogo, ariko ubundi twari dusigaye dutuye ku Mugeti nyine kubera ibibazo by'intambara. Twavuye iwacu duhunze intambara. Intambara zigizigiye zitangiye muri Congo, zatangiriye ahantu bita za Gikozi za Kajembwe, bica bamarahe mu Gaparaki, zirahava zira za Gatanga, zirahasenya harashira, batwika imihana, abantu nyine barahahunga, zihave n'imicogeye zagiye za Bijombo, zitwika imihana irashira. Twebwe iwacu mu Kagogo twari dutwikiwe gatatu, tugatwikirwa n'amayi. Noneho intambara y'amayi turabihanganira iraba, badutera tugahungisha abana. Uko twaduhunga niko nyine twatugenda ibintu byangirika, ibintu bigahira mu mazu, bakanyaga n'inka zikagenda kugezaho ejo bundi nyine twakurika inka nyine zari zinyazwe iriya za Bijombo, zigwa nk'umuhungu umwene wacu nyine w'abasama ngo ni Desire. Uwo ngoyo yazize akarengane nyine akurikiye inka. Abantu bapfuye muri izi ntambara, twebwe abantu batuye iriya ko twarahamutse nta muntu utaragwa itansiyo kubera ibiriyo bya buri munsi, kandi abantu bakicwa na leta. Nk'intambara zabaye iri iwacu nyine, intambara ya mbere yatwitse mu Kagogo yabaye ku munsi umwe w'ukwezi kwa karindwi 2018, hapfa nk'umusore umwe ngo ni Muco n'undi ngo ni Eliasi. Turabyihanganira kugezaho baje umwaka utaha 2019 ku Mugeti batwika imihana, hapfa nk'umuhungu w'abasinzira ngo anganize inkoni ndayishimiye. Bakoze ibitangaza batwika imihana irashira. Kugeza ejo bundi baza kumuramza mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka, bajanye abantu amateka cyane cyane nyine bafatikanyije n'ingabo za Gisiga bariya bari ditabara, nibo bari mu bitero nyine byo kudutera byo gutwika imihana. Bagijana abagore amateka mwarabyumvishije, banarashemwe n'umwana w'imyaka nk'imyaka ibiri yari hasha baramurasa. Nibo bakwagenda bamuvura iyo nyine bari bamufite amahigwe, baza kubagarura. Nyuma yaho nibwo baje garuse kandi nyine bajana inka barazinyaga ahantu hitwa ku Kiziba, bajana inka zirenze. Ariko nyine leta ari ibitera, kugezaho nyine abantu leta ari isigaye igenda ifata abantu mu mazu, ikabafata ikabafunga. Bamwe bari santarare n'ubu nyine nta kibazo na kimwe bazira. Ubu nyine abantu twaje dusigaye turara mu bihuru, nta basore bakiba mu mihano. Abasore bose ni ukurara mu gihuru kubera leta. Leta igenda ibahiga ibafata ngo ibafunge, bagafungirwa ahantu nyine hadashoboka nko muri santarare, ntibanagukureyo. Noneho muri makeya nta muntu ukirara mu nzu, abasore bose basigaye bahanze n'abagabo kubera leta nyine ko ari itumereye nabi. Kandi nta nkurikizi n'imwe ihari kuri mayi, icyo mayi ikora cyose barafatikanyije, ntacyo bayikoraho. Leta igahura na Gisiga ariwe reditabara na mayi, nibo batumereye nabi. Mukuza tuva iwacu twaje ijoro kuvuga ngo tugende duhuruke za mitamba, ni ukugenda amajoro tukagenda twika ibuvira, bamayi mu nzira batumereye nabi. Ni ibintu bigoye kabisa, intambara ziragoye. Twarategereje ko zizoshira, turaruhaga turahunga nyine. Na hano twaje twahungiye
ntacu tuzi ntacu turo twabone twose turadukeneye ubuhunzi ngo tubonaho duhungira ntacu turakora ntacu turamenya cha hano ni ibintu bitugoye kabisa twabuzwe tugira none ga icyari gikenewe cyane cyane ni ryaruguru wacu twari dutuye twagaza tubona ubufasha bwa diaspora ariko nabwo ukatugeraho bukeyo rimwe nko ku mezi atanu wanagira icyo ubona ukabona nk'ibihumbi bitanu by'amakongomani ntihagira icyo bikumarira umunsi twabonye ubufasha nyine bukomeye cyane ni nk'ibihumbi icumi by'amakongomani nicyo ngicyo nicyo niho abantu barategeye umunyu cyangwa se isukari naho mu buzima busanzwe nta gikorwa kigikorwa nta bucuruzi buhari n'abantu bari aho ngaho banyazwe nta muntu usigaranye inka n'umwe mu ijana nawe ni ukwirarira ijoro kuvuga ngo ibeho kandi ari igihe wirarira uzi ko baza kukwica ni benshi bagiye bapfira ku nka zabo nyine bazirinze ijoro nk'umuhungu w'abadinzi mugahuna yazize inka azirariye ijoro yarashwe ijoro muri make nayo ngayo kabisa nibyo bibazo twari dufite nibyo twahunze mu kuza kwacu twaje nta n'inka rimwe tugurishije cyangwa se akantu kepfo karuguru kwari uguhaguruka gusa mu nzu kamwe reka tugende twarara aho tuzobona tujura cyangwa se aho tuzobona ubufasha nyine budufasha guhungira naho ngaho tukagira iwati nyine mu nzira bagira neza akagufasha akakugeza hariya aho ugeze undi akagufasha akakugeza hariya kugeza tugeze hano niho turi kabisa kwa murumuna wacu niho gatwari turindiye kugira ngo turebe nyine icyo Imana ikora nyine kuko Imana yatanga amahoro mu gihugu cyacu nyine tukazasubirayo urakoze cyane none mbere y'uko uhereza umugore wawe wenda agira icyo avuga abantu wenda ibo basigayeho ubona bafite ikihe cyizere cyo kubaho ibo basigaye gute abantu basigaye iri haruguru nta cyizere kuko icyizere twogihabwa na leta leta yavuze ngo iracunga abaturage leta nticunga abaturage ahubwo irakomeza kubica ikibandi nijoro kwaje hapfuye umukobwa w'abasegege n'umugore ushatswe mu wasinzira yarashwe ijoro yishwa kibandi leta ntacyo yigeze ibikoraho nta enketi yakoze ariko nyine zose tukabona ko ari leta nyine yayo ibikora kubera nyine kuko nayo itwanze ishaka kuko nyine duhunga igihugu tuva mu gihugu uwo mugore yishwe gute yishwe ari hehe watubwira uko byari bimeze bamusanze mu nzu mu rugo muwiwe ari kumwe n'abana aba bandi banijoro umugabo we ntawe ari uhari aya mugabo ntawe uhari umugabo we yari yagiye he wenda yarazindutse nawe yagiye nyine ahungiza intambara je Burundi none se abo bana basigaye gute abo bana basigaye ni kuko ku musozi batakaye abana ko batagifite ababyeyi aho ngaho basigaye kwa sekuru ariko nanone bigoranye nta bufasha bafite pi yarasize abana bangana gute yarasize abana barindwi yarashingiye umukobwa mukuru w'imfura uhereza wenda n'umugore wawe wenda agire nawe ico avuga hejuru wenda y'ibyazi sawa naje nyitwa nyangene ngo konsole umukobwa wasita ashaka nyine mbasama mu kagogo icyatuzanye nyine duhaguruka imuhira kuvuga ngo tuze hano no guhunga intambara intambara zarabaye turarambirwa zanga gushira tubura amahoro nkatwe ababyeyi buri munsi ukaraza abana mu gihuru hakaba nyine ubwo imvura igwa tukarara tunyagirwa mu gihuru n'abana bikatubabaza cyane turaruha turarambirwa inka ziranyagwa twahinga imyaka twayisarura bakayirya bakayimara kugeza nyine n'ababyari bigeze noneho ubu nyine leta niyo yaziturira ibyo kurya twebwe twarahinze uno mwaka mu kagogo ntitwasarura leta bari isarura leta nyine ije kugira ika iturira imyaka irayimara ntacu tugifite duhahira abana imyenda bakayitwika buri munsi abana bambaye ubusa turavugaga ngo reka duhunge tugende twangara nyine tugende mu mahanga y'abandi bagiye turebe nimba tuzohuruka turahagurukaga turaza nyine tuzi ijoro bigoye cyane nyine cyaduteye guhaguruka nyine n'uwo mugore wapfuye noneho ngo turebe ko n'abagore batangiye gupfa turavuga ngo reka tugende nyine ahubwo
tugende twangara nyina ariko tugapfenga dusiga abana turazaga tugenda amajoro bigoye duheka abana tuza mu mvura bigoye cyane duca nyine mu baje nesi batatumereye neza tubona nyine Imana iradufashe twisibuvira abagira neza nyine baguma kutugira neza baradufasha tubwira nyine za goma turahushuka tugira za Uganda kubera nyine ubushobozi nyine imbaraga nyine z'Imana tubona duhurutse hano ejo none gatukaba twahurutse n'ahantu ariko turi abantu bacanganyikiwe mu mitwe ntacu tuzi hano ntituhazi turi abashyitsi ko turabona gusa dusa nk'abantu nyine bagurishijwe tutaba duhumenya n'aho tuzotangirira n'uko bimeze turacyacyanganyikiwe gusa muri make ariko nyine nuko ntakundi murakoze wenda tugarutse kuri kimarungu watubwira wenda nimba hari ikintu ushobora kubwira abantu bari kugutegera kubera ko ndabizi ko hari abantu benshi bari kutegera bino biganiro wenda bakomeza kumva amakuru yabo niki wabwira abanyamurenge kuri rusange abanyamurenge bose aho bari abasha gutegera ino nkuru yanyu niki wabasha kubabwira seno shobora kubabwira nyine nk'abagiye mu mahanga no gushakira ubufasha abantu basigaye nyine kugira ngo bare uko babagirira babafashe kuko nta kintu bafite bafite inzara w'unyine ni impunzi zidafite ico ntabyo kujya umwe n'ukubona ico ubonye mukagisangira n'uwanyu ariko nanone bigoye mukakibona bigoye nta masoko abantu bakigira amasoko yose gana na y'abajenisi akamunsi bavuze ngo ntirema ntireme noneho gico twubifuriza kugira ngo twubwire umunyamurenge wese ahari ni ukugira ishaka ry'abantu nyine bafite biriya bibazo by'intambara kuko ntiborohewe ntibameze neza hari abataba barara mu mazu kubona umuntu utaburara mu nzu nta mwanya ntibaba bahinga n'abantu bicaye gusa rero ndagira ngo mbwire wenda bari kudutegera ndabizi ko buri munyamurenge wese arashobora kugira ishaka hari abantu nk'uko mwabyumvise bari kurara hanze badafite aho baja badafite aho bajyama abana basizwe n'ababyeyi abana badafite kirengera ahari urashobora gukora mu mufuko wawe ukagira icyo ukora urashobora kutajayo gutabara urashobora kutagezayo ikirenge cyawe ariko nanone ibyo ufite bikagerayo urashobora gufasha abantu bakabona icyo barya nk'uko mubyumvise ntibafite icyo barya ntibafite icyo bambara ariko ubushobozi bwabo ufite wenda nk'abantu abanyamurenge cyane bari mu bihugu byo hanze bafite icyo bagezeho urara mu nzu nziza hari abafite amazu yabo hari abubatse hari abafite ibintu bigenda hari n'abatabifite nk'uko mwabyumvise hari icyo ushobora gukora kitashobora guhungabanya ubuzima bwawe kugira ngo ubashe gufasha bene wacu bari kwicwa n'inzara bari kwicwa no kurara hanze n'imbeho rero abafite icyo bakora cyose ku buzima bw'abasigaye ndetse n'ababashije kugera hano ariko nabo badafite ikibare badafite aho baba badafite icyo barya baracyari mu buzima bugoye urashobora gufasha abari hano kugira ngo nabo babashe kwiyubaka babashe gutangira ubuzima babashe kugira icyo bageraho nk'icyo nawe wagezeho rero murakoze cyane wenda tuzongera tubasure nimwagera mu nzu yanyu wenda turabizi ko mwashike kwa murumuna wanyu kandi nk'uko nawe ntabwo ashoboye kwishobora ntabwo nawe yishoboye bihambaye turabizi ariko wenda hari abashoboye bashobora kubafasha rero tuzongera tubasure wenda ikindi gihe kandi mwakoze kutuganiriza Imana ikomeze ibahe umugisha sawa nyine natwe murakoze nyine kuko mwaje kudusura nyine mukaba mwaje kutugeraho nyine n'inkunga nyine yanyu mwazanye twareka kubashimira Imana ibahe umugisha kandi nyine muzokomeze nyine mugirire n'abandi nyine gutyo nabo nyine bacitse nyine ku icumu nguku mukomeze mubagereho cyane murakoze yego sawa natwe turabashimiye kuba mwadutekereje nyine mutari mutuzi mukaba mwatugezeho kutuvugisha no kureba ko twahurutse murakoze kabisa kuri iyo nkunga yanyu
Imana yo mu ijuru ibahere umugisha kandi nyine n'abasigaye iriya mugume mubifurize kuzabona inzira zo guhuruka imwe. Sawa, murakoze. Merci. Nuko.